Guys, nongeye kubaha ikaze nanone muri iyi video. Aka kanya tugiye kureba icyo bita MI. Mbese waba warigeze utakaza telefone yawe warayiguze amafaranga menshi bayikwibye cyangwa ari ukuyita bisanzwe? Muri iyi video tugiye kwiga intambwe ku yindi uko wagaruza telefone yawe mu gihe yibwe cyangwa wayitaye. Tugiye kwiga uburyo wakoresha kode ya MI, icyo bita International Mobile Equipment Identity, kugira ngo ubone telefone watakaje. Niba ubona iyi video igiye kugufasha, kanda subscribe, kanda like, duhe comment, unatangire kuyisharinga. Tugiye kugendana intambwe ku yindi nta na kamwe kagucitse. Iyi ni TKB Rwanda, njye ndi Ami Byiringiro, nibwe tubana muri video zinyuranye z'ikoranabuhanga. Reka tugende intambwe ku yindi. Ngira ngo nawe waje hano muri phone yawe, kimara kugera muri phone yawe, turaza aha dusanzwe dushyira nomero handitse ngo phone. Reka makande ahanditse ngo phone niho tugiye guhera, ubundi turebe uburyo twabona MI code yacu tukayibika ahantu ku gapapuro se, wenda ukaba wanayifata mu mutwe. Noneho igihe watakaje telefone yawe, iyi code tugiye kureba iratugeza kuri MI code. MI code nakubwiye ko ariyo uzakoresha igihe watakaje telefone yawe cyangwa bayibye, kugira ngo bamenye ahantu telefone yiherereye. Turaza hano muri application ya phone, dukanda kuri keyboard. Nk'uko mubibona kwahageze. Code tugiye gukanda hano kuri keyboard, turakanda akanyenyeri urwego 0 6 urwego. Ngira ngo mwabibonye. Ngira ngo murabibonye ko ukimara gukanda iyi code duhise tubona MI code. Haraza, urabona haje MI code ya slot ya mbere na slot ya kabiri. Kubera ko ngewe mfitemo sim card ebyiri cyangwa icyo bita dual sim, hajemo device, handitse ngo device information. Urabona harimo MI, aricyo kuyita International Mobile Equipment Identity. Ni ukuvuga ngo iyi niyo numero iranga telefone yanjye. Iyi numero ya 86606505062 akarongo kaberamye 01. Iyi ni MI kuri duwa ya mbere, kuri simu ya mbere. Iyi nayo rero niyo kuri simu ya kuri slot ya mbere. Urabona noneho haje n'iya slot ya kabiri. Slot ya kabiri ni iyi ngiyi, itangira n'ubundi 8662607505063. Iyi niyo MI yanjye. Iyi niyo MI yanjye kuri slot ya kabiri, iyi niyo MI kuri slot ya mbere. Ubwo rero urumva izi code, habayeho ikibazo cyo kuba banyiba telefone yanjye, nahita negera ibiro bya polisi. Iyi MI code uyifata mu mutwe cyangwa ukayandika ku gapapuro. Noneho wowe igihe wahuye n'ikibazo cyo kwibwa telefone, iyi ngiyi niyo uzafata ukajyana kuri polisi. Iyo umaze kuyijyana kuri polisi, bafite aho bayishyira, ubundi bakabona telefone yawe ahantu iri, aho iherereye byose bakabibona. Ubwo rero nizere ko nta muntu uzongera kugira ikibazo cyo kuvuga ati telefone yanjye bayibye, ndagura indi gute. Icyo ngicyo tukivuyeho.
Niba wumva rero iyi video igufashije, kora subscribe, isharinge bagenzi bawe batunze smartphone kugira ngo nabo batangire bizere umutekano wa smartphone zabo mu bihe bizaza. Ntihagire uzongera kuvuga ati banyibye telefone ye baba, ahubwo birangirane n'ubu smartphone yawe kabisa ibe itekanye igihe cyose, ube wizeye ko amakuru yawe arinzwe. Turabashimiye mwebwe kwabanye muri iyi video, mbibutsa gukanda like niba iyi video ubona igufashije. Nimba utari ubizi tubwire muri comment, niba wari ubizi kuko wakoresha MI code nabwo tubwire muri comment. Duhe like ni ingenzi kugira ngo dukomeze tubane. Iyi ni Tech Hub Rwanda, njye ndi Ami Byiringiro nk'uko bisanzwe. Ciao ciao.